Kuwa gatandatu kwezi kwa gatanu itariki 2023. Uyu ni umunsi w'ijana na 40 w'umwaka. Muri kumwe na Apostle Dr. Paulo Gitwaza. Isezerano ry'umunsi. Ugiye kugura ubutaka kandi buzakubera umugisha. Yeremia 32 umurongo wa 9 kugeza kuwa 10. Maze ngura wa murima uri muri Anatoti na Hanameli mwene data wacu. Mugerera ibiguzi shekeli 17 z'ifeza. Maze nandika urwandiko rw'isezerano ndushiraho icyitegerezo cyanjye cy'ubushishi. Ntora abagabo mugerera ifeza ku minzani. Amen. Umva nkubwire, igihe cyawe kirageze ngo ugure ibibanza, ugure ubutaka, wubakisha amazu, wubakisha inzu. Iki nicyo gihe, kandi buri kibanza cyose uzaba ufite abagabo bazahamya kwa kiguzi. Ikindi hazaba hari amasezerano y'ubuguzi. Ikindi uzateraho sinyatire yawe na kashe yawe kugira ngo ejo abantu batazisubiraho. Kandi abo muzagurana bose muzaba mufite abagabo bahagarariye ibyo uzagura. Igihe cyawe kirageze rero ngo ubashe kubaka no kubakisha, kugura imirima n'amasambu, amazu n'ibibanza. Haleluya. Mana ndagushima ko igihe kigeze cyamwene data agiye kugura ubutaka, kandi ugiye kuzamuhesha umugisha biciye mu butaka. Muri ubwo butaka azabugura bugurishe, ubundi azabugura bwubakemo, ubundi azaguramo amazu ayubakishe ayagurishe, umuzamura umugeze mu rundi rwego. Ndagushima Yesu kwibu bikoze kandi wumvishe gusenga, kandi uyu mwene data umukuye mu bukene burundi mu gukodesha mu izina rya Yesu, ahubwo umuhaye nawe gukodeshereza abandi mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Komereye Yesu amashyi menshi cyane n'impundu nyinshi ku Imana yawe igukoreye neza. Amen.